Twebwe nk'ufujini twitabiriye Tour du Rwanda ku nshuro ya mbere twari tumaze dushaka kubijyamo ariko tutabiha agaciro ntaho twari twiteguye ko bizagenda nk'uko twabibonye ariko byadushimishije cyane ku buryo n'ubu ngubu twifuza yuko twazahura tugikorana muri Tour du Rwanda ahantu hose abakiriya bacu bagura ibicuruzwa byacu bose turabazi niho mwabona tugera ku centre tugahamagara buri mukiriya wacu uhakorera ko twari twafashe urugendo mbere tubanza kuzenguruka mu Rwanda hose dusura abakiriya bacu ariko tudafite muri n'inkwa twari dufite ejo bundi cyane ko ejo n'ubwo twagiye muri Tour du Rwanda n'abakiriya bacu bose biteguye bari ku muhanda ko barumvise ko ingufu jini zahanyura ikaza no kubasura ikanabaganiriza kandi nziza ko twagiranye ibiganiro byiza nabo batwishimiye kubera ko batubonye mu marushanwa no gushyira urubyiruko rw'u Rwanda mu kujya muri siporo y'amagare twagiye tubona yuko hari nk'abantu benshi babyumvaga ariko batabizi cyane ko ubonye ko dufite product zigeze ku 10 abaturage benshi bari bazi nkeya kandi banejwe no kubabonye dufite product nyinshi nk'uko rero dufite icyizere yuko dukora ibintu byiza kandi bimeze neza bigera kuri bose kandi byaryoheye abanyarwanda bituma babonye ko n'izi product dufite batari bazi tuzibereka barazibona barazimenya bishimira ko kandi twateye intambwe yo gukora izigeze kuri za whisky dukora za ramu dukora vuduka na za gin mbere bari bazi ko dukora gin gusa ariko batumwe no kubona tudakora ingufu gusa dukora n'andi ma product menshi atandukanye cyane byanshimishije cyane nk'umukiriya wakoranye na Coge Bank tumaranye imyaka 11 ndumva dukorana ariko nge ntabwo nzi ko bangirira icyizere ngo bantoranye mu banyarwanda bose babitsa muri Coge Bank cyangwa bakorana nabo ngo bampitemo ngo mbe nabasha kujya mu ndege bavuga ngo niwe uzenguruke umujyi wa Kigali ukurikira Tour du Rwanda mu ndege barabimbwiye igihe mifata nka burage ariko ngiye kubona muna barabwiye ngo nimbahiranga muntu barayitwara mu gitondo barabwiye ngo nitegure saa sitazuzuye mageze ku kibuga cy'indege hasigaye nge mu ndege yana nzi ko mbega nka kumwe umuntu abaganira bavuga ati ushobora kuzaza gukurikira Tour du Rwanda uri mu ndege ntago nari mbyiteze ko nanjye nayijyamo nka etape za mbere zabanje esheshatu na eshatu nakurikiranye ndi imbere yaryo kuko nari muri karavani ntago nari bashije kubona amagare nabonaga uko ngezeho harangiriza naho atangirira kwiruka ntago nabonaga hasozereza kereka etape ya karindwi niho hari umuntu umwe wamfashe wo muri Ferwasi yambwiye ati ndashaka ko tugendana mu magare icyarimwe twavanye urubavu turazana noneho nyine mu magare neza nyareba cyane turi kumwe tuya depansa akadusanga imbere tugakomezanya akadusanga tugakomezanya nyange nyareba ngireho numva bishimishije ibyo byanejeje ariko ejo byabaye akarusho bwo ko nagiye mu ndege ntahera ahagurukira nyari hejuru nyine ndeba neza ndeko bagenda basiganwa biranshimisha cyane nkaba rero nshimira ubuyobozi bwa Coge Bank kuba bwantoneje mu bakiriya barwo rufite nazi umubare yuko nagiye kurikirana Tour du Rwanda nkakurikira amagare ndi mu ndege nkamba shimira rwose kandi mbizi bifate ubufatanye bwiza bwabo ko tuzaguma gufatanya neza by'umwihariko n'izi serivisi za Coge Bank mukoresha dukoresha inyinshi ni ukufatamo inguzanyo bakadukora n'amatransferi mu yandi makampani dukora nayo hanze dusapurayinga abasapuraya bacu nizo serivisi nyinshi dukora gukoresha no kwishyura imisoro dukoresheje onulayini turashaka kubakora izindi poroduwi nshyashya zindi ziruta zose twari dufite cyane ko iza mbere zo tubona ko bamaze kuzimenya tugomba kubashakira n'izindi tukazajyaho butatubereka ko hari izindi twakoze zagashya ko nabo bizera yuko tugomba kubahindura tubakorera ibindi bishyashya